arwandikira Timoteyo icyo yari agamije mu gice cya gatatu ku murongo wa 15 murakibona urwandiko rwa mbere mwagezeyo. Yaramwandikiye ku murongo wa 15 ngo mwandikiye ibyo niringiye ko nzaza kugusura vuba, kandi mbikwandikiriye kugira ngo nininda uzamenye ibikwiye kugenzerezwa mu nzu y'Imana, ariyo torero ry'Imana ihoraho, ari nayo nkingi y'ukuri igushyigikiye. Sibyo? So amwandikira icyo yaragamije no kuvuga ngo ndamutse naje mwana wanjye hari ikintu cyitwa itorero, icyo kintu akaba ariyo nkingi ishyigikiye ikintu kindi cyitwa ukuri. Hari ukuntu ibintu byo mu itorero bikwiye kugenda. Kimwe muri byo nyine ambwira ko nta mugore wemerewe kuba pasiteri, byinshi akambwira ko abantu bakwiye kwambara bakikwiza, akambwira ko abapfakazi ko bikwiye kugenda, abayobora itorero ko abo baguye kuba bari bo. Ariko noneho hari muri ibyo ngibyo hari ikintu yamwandikiye mu gice cya mbere turi gusoma aricyo turi bwigaho. Yambwira ko icyo kintu gikwiye kwemerwa rwose. Murabyumva? Yambwira ko umuntu uri ku isi utacyemera atyo byaruta ko ataba yarabayeho. Murabyumva? Reka rero dusome igice cya mbere mu 15 mwumva ko amubwira. Arambwira ati iri jambo ni iryo kwizerwa, rikwiriye kwemerwa rwose. Sibyo? Ni irihe jambo rero? Yuko Kristo Yesu yazanywe mu isi no gukiza abanyabyaha. Okay? Arakomeza. Muri bo ni jyewe imbere. 16. Ariko icyatumye mbabarirwa njyewe imbere, jye munyabyaha usumba abandi, ni ukugira ngo Yesu Kristo yerekane muri jye w'imbere kwihangana kwe kose, ngo mbe icyitegererezo cy'abazamwizera bagahabwa ubugingo buhoraho. Murabyumva? Bagahembwa ubugingo buhoraho. Okay. Rero aya magambo niyo turi bwigeho. Iyi 200 Imana nidufasha ive hano mu nyuguti ijye mu mutima. Urwo rugendo rurakomeye. Uva hano kuri mu mutwe ukakugeza mu mutima. Ni hafi. Distance ni ngufi. Ariko ntabwo biri mu maboko y'umuntu kubikora. Nibyo Kristo yajyaga abwira abantu akabwira ngo rega mwikwigora, nawe ushobora kuza aho ndi data atamureheje. Nyine mubikure mukure mu maka nawe ubishoboye. Abafarisayo bakarakara baterega nimwanyizera kuko mutaraho mu nama zanjye. Nagaro nimwanyizeye bityo ntabwo muri nama zanjye ya nimwanyizera kuko mutaraho mu nama. So rero ibyo namaka zirimo. Mwumve rero murebe tujyane muri icyo gice. Ikintu cyose ndi bujye mvuga muze kujya mureba mugenzura mu byanditswe byera ko kirimo. Sibyo? Paul niko yanditse yavuze ngo yashimaga ko abiboreya bari beza kurusha Abitesalonika. Ati kubera iki? Bagenzuraga umunsi wose ngo bamenye ko ibyo yigisha ari ukuri. Ntabwo kugenzura ibyo umuntu yigisha bivuze ko uzimije umwuka wera. Murabyumva? Mureka abantu bajya babeshya ngo we ngo afite ukuntu afite ijambo riri special yakuye ku Mana, bityo nta muntu ukwiye kugenzura ibyo yigisha. Ngo ibyo ni Imana oya. Bibiliya iravuga ngo mugenzure byose, mugundire ibyiza, mwanga urunuka ibibi. So rero Bibiliya ubwo biri kidusaba umuntu kuza kubwira ngo we nukwiye kumugenzura nukabyemera. Rero murebe ku murongo wa 15 haravuga ngo ijambo ni ryo kwizerwa, rikwiriye kwemerwa rwose, yuko Kristo yazanywe mu isi no gukiza. Yaje gukora iki? Gukiza bande? Abanyabyaha. 2 ngo noneho ngo yabikore, noneho ngo muri abo banyabyaha Paul niwe ntabwo yavuze ngo nigeze kuba ndi, muri bo ninjye w'imbere. Nona igihe yabyandikaga yaramaze kuba intumwa ya Kristo, yarahamagawe, yaragiye. Paul rero Imana yamukoresha ibintu bikomeye ku buryo yari umuntu ugeze ahantu inzoka imuruma akajyana ku muriro akayigira gutya akayendaga mu muriro, nyine abizi neza ko ntacyo biri bu mutware, ikagwa mu muriro
bamwe bahise baza kumusenga bikoze. Imaze kugwa mu muriro arakomeza yicana umuriro arota, ariko akavuga, murumva uyu muntu wa wundi uzura muri bukantu yigishaga umuntu akagwa akabwira ngo mwe mumuretse dukomeze twendereye twige. Nyine Paul arabizi ko ibintu yigisha bifite agaciro kurusha umuntu kuba yazuka akagaruka mu buzima. Noneho nyuma yaho Samoni yarangiye ajya kumureba arazuka. Uwo Paul uwo umeze utyo niwo wavuze hano ngo Kristo yaje mu isi gukiza abanyabyaha. Muri abo banyabyaha ni njyewe ubu none mbabwira w'imbere. Murabyumva? Anje avuga ngo icyo yabikoreye muri njyewe imbere, impamvu yitaye kuri njyewe imbere akabanza akanyiza no kugira ngo bibe gihamya cy'uko abazabyizera ibi bintu bazahabwa ubugingo buhoraho. Mu yandi magambo bazahabwa ijuru. Sibyo? Nawe rero tutarajya kure, hari indi mutwaze turirimba ya 48, sibyo? Iravuga ya refre yayo tuyiririmbe. Mutega amatwi mwumve, mwese twaririmbaga mwumva muririmba. Ya myenda yose yambabariye ibyaha atuma urumva ko bivuze muri present bituma nerade. Ubu abantu bose bari aha iyo ndirimbo bayiririmba babyumva urerade, cyangwa no kubera ko ari music yakomezaga abantu bose bahuje ijwi nawe ugahita usimbuka mugakomezanya n'abandi. Mwumve, yambabariye ibyaha yanyishyura imyenda yose atuma byararangiye. Sumva uko umuntu abivuga muri pasi urerade, cyangwa nawe uravuga ngo bizaterwa nuko urugendo ruzarangira. Hari aho numvisha umuntu yagiye gupfa bahita bavuga ngo mwumvisha amagambo avuga bwa nyuma se, ubwo niba yavuze ngo munsegure agapfa ndirimba kano karirimbo batubiye mu ijuru. Ibyo bintu abantu babikuye he? Ntabwo biba muri Bibiliya. Bibiliya igaragaza ko hari abantu bitwa abera, murabyumva, ari baba ngaba baririmba indirimbo babigirwa bakiri hano ku isi. Abaki babigirwa, ariko aya magambo rega mutajyangara mwumve umurongo turimo dusoma, mwumve kuvuga aravuga ngo iri jambo ryo kwizerwa rikwiriye kwemerwa rwose yuko Kristo yajanywe mu isi no gukiza, apana kwikiza. Mwumve ni ibintu bigirwa ku muntu abanyabyaha, muri bo nijye w'imbere, ariko icyatubye mbabarirwa ni ukugira ngo mbabarirwa nabwo ni ukubikorerwa, sibyo? Ni ukugira ngo Yesu Kristo yerekanire muri jye w'imbere kwihangana kwe kose, ngo mbe icyitegerezo cy'abazamwizera bagahabwa, nabwo ni ukubikorerwa, bagahabwa iki? Ubugingo buhoraho. Murabyumva? Nawe iriya ndirimbo rero wibaza iki kibazo buri muntu ku nyine nta muntu, reka mbabwire, murabona ko turi aha abantu bafite imyaka itandukanye. Ninde muntu uvuga ko ku myaka ye atekereza ko nta bandi barapfa bari munsi ye mu myaka? Hari umugabo umwe wajya kuvuga ngo hari nyine biragoye, hari abantu bavuga ngo turacyari batoya bityo rero ntabwo ibintu bitureba, nyine ibintu by'Imana ntawe wibigira big deal. Igihe kirahari nyine tuzakora, tugeze mu gihe cyo gushaka wenda tubitekerezeho. Ariko birigaragaza ko umuntu wapfuye bwa mbere yari urubyiruko ku isi yose. Sabere abanyabwoba baravuga ngo yarakenyutse. Bibiliya imwita umukiranutsi, si byo se? Mu Baheburayo 11. None mwumve, umuntu wa mbere wapfuye ku isi yapfuye ari muto kandi apfa ari umukiranutsi. Muve mu gipindi bababwira ngo Imana yabikunda, ngo ntiyakunda kugenda wapfa na papa wagapfa na mama wagapfa, famiye yose igapfa umunsi umwe. Nigeze kumva hariya rimwe Kicukiro umuntu yaje gusura famiye iramuherekeza, abantu 8 ba famiye imwe bishimye, imodoka bose irabakubura
bose bapfira umunsi umwe. Murabyumva? Icyo ni kimwe. Hari ushobora kuba ateye ibyo urimo dutera ubwoba. Oya, niba ndavuga amakuru ari hano hanze nta kintu nongeyemo. Kabiri, noneho aravuga ko ubwo uwa mbere nyine nta mwanya ufite wo kuvuga ngo ibisi ngomba kubihugukira, byo kumenya ukuntu umuntu aba hano ku isi ari uwera n'umuziranenge 100%, kandi yarabikorewe. Kumenya uyu mugabo Kristo bivuze iki ko yaraje ku isi hano? Kuvuga ngo yaje ngo gukiza abanyabyaha, iki gute? Kubakiza gute? Ngo kugira ngo bahabwe ubugingo warabuhawe urabufite. Ubu none hatuvuga. Nicyo kibazo buri muntu agomba kujya yibaza. Ku bakuru rero, uwo mugabo yarimo avuga ku bakuru, twavuga ku mutoya wapfuye bwa mbere. Yari umutoya. Ku bakuru rero, n'ubuzima bwubatse ku buryo bubabwira ko ikirenge kimwe kiri mu mvi ikindi kiri ku isi. None se reka mwereke ubukuze iyo maze gukura. Icya mbere hari imyaka bagera mu bantu benshi baraha mu gisirikare ntibakwakira. Nimubizi se? Hejuru ya 25 ntabwo bakwakira, bakubwira ati uri muri expiring, dukeneye amaraso mashya, ukaba uri mu kazi. Pansiyo murayizi? Pansiyo ivuga iki? Ivuga ko urimo uragenda, tanga umwanya. Urumva? Ubwo si byo bikubwira iki? Murabyumva? Nibyo gusa se? Nyine hari ukuntu Bibiliya ivuga ngo abantu batizera ibi turimo twiga nyine mu bwenge bwabo buri mu mwijima. Sinzi impamvu umuntu adashobora gufunguka ngo ni ibintu ko bimwe bikomanga ku rugi. Umuntu yamaze gukura, muzi ko hari ahantu umuntu agera mu myaka amaze gukura yapfa abantu bagakora ibirori aho kubabara. Baba bakubwira iki? Kandi rero disi mwamwibwira ngaho abantu bose bari ahangaha, sibyo? Ubu none areka mbabwira ikindi kimenyetso. Ninde muri mwe wakukira inyoni kongera ikamera? Byararangiye. Murabyumva? Ibi rero bigomba kwitabwaho. Uvunitse se, uzareba ko tujya dukura uvunitse biba bikemutse, nta genda uryame mu rugo. So ku buzima bumeze. Bibiliya rero igaragaza aho ibyo bintu bikomoka. Igaragaza ko hari ikintu cyitwa kononekara kwinjijwe mu isi n'icyaha. Urabyumva? Ko ibintu byose, reka mwumve mu baro ukuntu bavuga igice cya 8. Ibi bintu reka abantu bajye bumva ukuntu nyine ni ibintu biririyo. Abaro mu gice cya 8. Umurongo wa 18 mvuga ukuntu Paul avuga. Mbonye yuko imibabaro y'iki gihe idakwiriye kugiranwa n'ubwiza tuzahishurirwa. Kuko ndetse n'ibyaremwe byose bingahe bitegerezanya amatsiko guhishurwa kw'abana b'Imana. 20. Kuko ibyaremwe byashyizwe mu bubata bw'ibitagira umumaro. Murabona? Hepfo bavuga ko ibyaremwe byagiye mu bubata bwo kubora. Murabyumva? Nyine nujya ugera ahantu ukabona hari puberi, sibyo? Ujye uhakura isomo. Ujye umenya ko ari isomo rivuga ko ibintu byose bifite elema yo kugenda bipfa byangirika. Nyine hari principe yinjiye mu cyaremwe cyose yo kwangirika no gupfa no kubora. Izamwe n'iki? Ni icyaha. So ushobora kuvuga uti yanjye ibyo simbyemera. Ibyo ni buteka mutwe bw'abazungu, kandi ubwo abazungu nabo nibabyemera, sibyo? Aho uvuga ngo bateka umutwe bashaka kumvisha Bibiliya. Nabo nibabyemera, ariko si n'ibyo byonyine. Bibiliya ivuga ko umuntu wese uri mu isi harimo uwirabura n'umuzungu ari imbata. Ko wese ari umurwayi. Ko Kristo ari we muganga. None abazungu banditse igitabo kigamije kugukoroneza, barangije nabo bishyiramo. Bibiliya ivuga ko abantu bose bari mu isi ari imbata. Mu Roma 3 ngo duhamije ko abantu bose batwarwa n'ibyaha. None se baribagiwe? Ntabwo bashyizeho Abanyafurika cyangwa Abanyarwanda. Upfa kuba uri umuntu. So rero hari umuntu umara kumva nk'ibyo bintu byose nimo mbabwira n'ibindi navuze. Yareba ukuntu isi imeze, yareba ukuntu ibintu biri chaotic, ari akavuyo, urupfu iburyo n'ibumoso, ahantu hose bubatse ibitaro. Ushize najya ngasereza abantu i Burayi,
ahantu hose i Burayi baba bafite nabo babibaho batyo irimbi barafashemo imva mbere y'uko bashyingura kare nyine umuryango wo mu muryango wa Kagabo nkafata y'imva nkandikisha n'amadamu nkajya njyana n'udufaranga nanga ariko mwumva ukuntu baba barabyakiriye noneho ugasanga famiye yose ishyinguye hamwe ariko ntihagire umuntu ukanguka ngo yibaza ariko se ibintu bimeze bite ibintu bipfira he abantu birata amoko yabo sibyo njyewe ndi umunyiginya wo muri iyi nzu bakazamuka akagera hirya ubwo amadasaba bose ukomokaho bari hataho babashyinguye twarahahinze nese ibyo bintu babirata iki urabyumva Bibiliya ivuga ko buri muntu yagenewe gupfa hagakurikiraho hari abayikwigisha rero bakoshye bashaka gukuramo udufaranga sibyo se ahubwo ati ngo vuga ngo urashoboye sibyo ngo impumyi nivuga ngo irareba urareba hehe akavuga niba uhumye urahumye sibyo se akakoshya akakubeshya nakubwira ingaruka aho ibi bintu bikomoka he kuki tumeze dutya kuki mwisi ari ibibazo gusa kuki ya ndirimbo turimo mu gatabo ngo naho mu ijoro niho iwabo ngo naho ibibazo twabihungira ntabwo ari ndanayanditse se ngewe ko nayisanze hano noneho rero bene uwo muntu ibyo aba yanditse nabyo birivuga ikibazo rero kiri ahangaha ari nacyo ubukristo buza gusubiza ari nacyo bibiri isubiza ari nacyo uyu murongo usubiza ibi bintu byaje bite bizarangira bite ni gute naba hano ku isi mfite ihumure ry'iteka ryose urabyumva mbibona ko ejo bundi amenyo yanjye yabaga yavamo akongera agasubira mu buye yavamo akaba bitagishobotse mbibona ko kera nabaga nakurira nyine urukuta ubu nkaba ngendera ku kabando nyine ndimo ndunama nsubira ku butaka icyerezo ni ukubwinjiramo bakabonderekamo mbese ibi bintu birava he biragana hehe Bibiliya rero ni icyo yandikiye gusubiza ntabwo Bibiliya yandikiwe gusubiza ubukene ngo ntazamuka niba ushaka iterambere rwose ugende ushake aba motivation speakers sibyo harimo ba Gitwaza harimo abandi bantu bane ngo mabanga njyakuzimu ngo nibyo njyakuzimu n'imvakuzimu urabaza ko Radio Rwanda nyine bari ababikubwira ariko nushaka ukuri ko kuki ibintu biri uko kuki n'uwirutse ku mitungo atanyurwa kuki n'uwirutse ku bwiza atanyurwa kuki n'uwirutse ikintu cyose birapfira Bibiliya rero ni cyaje gusubiza igaragaza iki rero igaragaza ko ikibazo ari iki ngiki hano ku murongo wa 15 igaragaza ko ikibazo iri jambo ni ryo kwizerwa rikwiriye kwemerwa rwose yuko Kristo Yesu yazanywe mu isi no gukiza abande abanyabyaha ikibazo ufite uzi impamvu uzapfa ni ukuri umunyabyaha uzi impamvu ugomba kurwara ni ukuri umunyabyaha uzi impamvu ugomba kugira nyine agahinda mu buzima nyine abanyabyaha bagenzi bazakagutera nawe ugatera abandi bidogere turamutse Imana ihanduye nyine ku isi hakaba abantu badafite icyaha n'umwe amahoro yahita ataha nawe watera undi amubeshya akerwa kubeshya ngo uri ikibasumba kandi bose bagusumba ngo uri ikimanuka ngo wavuye mu ijuru utese aragushuka noneho nawe okay nanjye ndamushuka aragushuka nawe ukamushuka urabibona ariko Bibiliya yo ukuntu bigire irashaka kuvuga ngo sit down mwicare hasi tujye inama turebe ibintu uko biri atari make up urabyumva Kristo rero cyamuzanye ni icyo ngicyo ni ukukiza reka mwumve Matayo ukuntu abivuga Bibiliya iteye ubwoba iravuga ngo yaje gutabara ngo abari mu gihugu cy'urupfu ariko ibaze ngo icyamuzanye Kristo mwumve igice cya 4 Yesu yumvise ko babohesheje Yohana aragenda ku murongo wa 12 ajya i Galilaya yimuka i Nazareti aturika Kaperinawumu reka ajye ku 15 noneho aravuga ngo ibyavuzwe n'umuhanuzi Yesaya bisohore ngo mu gihugu cya Zebuloni na Nefutali hafi y'inyanja hakurya ya Yorodani n'i Galilaya y'abapagani abantu bari bicaye mu mwijima urabyumva abantu bari bicaye mu mwijima babonye umucyo mwinshi
kandi abari bicaye mu gihugu cy'urupfu no mu gicucu cyarwo bamurikirwa n'umucyo. Abantu bicaye mu gihugu hano ku isi nuko bimeze. Ku isi turi mu irimbi, hirya no hino hari abapfu bitewe n'icyaha cyinjiye mu isi. Murabyumva? Abakera batubanje bajya bavuga ngo nyine ubundi utekereje isi wabona ko usa tutuye mu matongo. Nyine ubundi isi itangira ari paradiso, sibyo? Nta bibazo. Ibi bintu byose mubona twifuza mu mutima wacu, umugani wa C.S. Lewis, mu kuri niko twaremwe kuba tubishaka. Kudapfa, urabyumva? Kubaho iteka ryose, kutarwara, kubaho mu munezero, kubaho nyine dukunzwe, urabibona? Twubahanye cyangwa twubashywe. Nyine bigaragara ko ni nk'umuntu wicaye ahantu arimo abunzabunza umutima areba ukuntu yasubira aho yahoze. Murabyumva? Ni uko byagenze. Niyo mpamvu rero Kristo aza, abahanuzi Mwuka Wera bavugira mu kanwa, yaravuga ngo baje gutabara. Umva 16, ngo abari bicaye mu mwijima babonye umucyo, abari bicaye mu gihugu cy'urupfu no mu gicucu cyarwo bamurikirwa n'umucyo. Mu gihugu cy'urupfu. Rero iryo shyano se ryabayeho ryazanywe n'iki? N'icyaha. Ngiki cyazanye Kristo. Kuba umukristo, gukizwa, ni ukuvanwa mu gihugu cy'urupfu ukazanwa mu mucyo w'itangaza. Urabyumva? Umuntu wese wavutse ku mugore ataramenya ibanga ryanditse hano, Pawulo yandika ngo iri jambo ni ryo kwizerwa, rikwiye kwemerwa rwose, irihe yuko Kristo yazanywe mu isi no gukiza abanyabyaha, kugira ngo umwizera ahabwe ubugingo buhoraho. Wibuke abantu basanzwe mu rupfu, mu gihugu cy'urupfu, noneho bagiye guhabwa ikinyuranyo cyabyo, aribwo bugingo. Ariko si ubugingo gusa, ubwo barazutse, sibyo? Bumeze bute? Buhoraho. Ariko nabagize bate? Nabizeye ko Yesu Kristo yaje hano ku isi gukiza iki? Abanyabyaha. Point rero ya kabiri nibaza, murabona titre y'abantu baje gukizwa? Hari ukuntu bajya bavuga ngo His Excellency, sibyo? Cyangwa akavuga hano nabonye ngo ha worship, bavuga umukuru nyakubahwa, mu cyongereza ni ha worship, nyakuramya mbese. Undi bakamwita dogiteri, undi injeniyeri, undi misezi runaka. Nyine utwo tutitire murabona? Bibiliya yumva ari titire duha. Iravuga ngo abo Yesu Kristo yaje gukiza. Titire bafite naba niba uri umukiranutsi, nyine ukumva utari umunyabyaha, kandi ni muri preza. Paul yavuze ngo muri bo ninjye w'imbere, atari uko wiyumva. Ntabwo Kristo yakuziye. Murabyumva bavandimwe? Ibi bintu ni ukuri, kandi ibi bisobanuye iki? Iyo utekereza ko, munyumve, hari ikintu cyiza we wakora ukabona ubugingo buhoraho, nyine ukabona utari muri iyi lisiti, murebe ko bavuga ngo 16 ngo mbe icyitegererezo cy'abazamwizera bagahabwa ubugingo buhoraho. Niba wowe utiyumva kuri mu babuhabwa kado, sibyo? Ubwo nyine bivuze ko unashoboye kubikorera. Sicyo bivuze se? Binavuze ko Kristo utarimo we yaje gupfira, kuko birasaba kugira ngo ujye muri lisiti, bisaba kuba wakira titre yitwa umunyabyaha. Murabyumva? Kandi icya kabiri mugomba kumva, iyi titre yambura umuntu impamvu yose yatuma Yesu amukunda. Yesu si uwera se? Bibiliya n'ikimuvugaho, iravuga ngo uwo wera uzavuka akomoka kuri Mariya. Itangira gutya ikavuga ngo yagejejwe mu buryo bwose, usibye ko atigeze akora icyaha. Umukiranutsi ababarizwa abakiranirwa. Nyine buri gihe titre inyuma y'izina ya Kristo ni umukiranutsi. Noneho mumbwire, ni ikihe kintu mwumva cyiza yari kubona mu banyabyaha kandi ari umuntu utagikora icyaha na kimwe cyamukurura kuza ku isi?
twe ukuntu turi bundi nta n'umuntu ukwiye gutekereza ko hari ikintu cyatuma Imana imukunda. Gute se? Umwuka ufite irawuguha, nyine n'ubuhe buranga. Niba uri inzobe niyo yaguhaye kuba inzobe, sibyo? Niba uri muremure cyangwa mugufi niyo yabiguhaye. Ubwo wavuga ko ari iki ikwiye kurarikira muri wowe. Ariko hari ukuntu abantu basuzugura n'Imana ntibabyumve. Ni gute tuvuga ngo hari ibintu abantu bajya bavuga by'ibinyoma ngo Imana yishoboye byose ngo usibye kwigira ite ngo kwihimbaza. Ngarangira arema ko yabuze kwigira. Yirema se amajwi gusa. Nirema umuntu. Umuyaga nuho hari umuntu urusha kuvuga neza. Hari umuntu urusha inyoni kuririmba. Niba unumva unabarusha ubarusha mu matwi y'abagenzi bawe. Nagere mu matwi y'Imana. Murabyumva? Yuvuze ngo Imana yishoboye byose ngo usibye ubwo urashaka kuvuga ko mbere se yuko abantu babaho itari ifite icyubahiro cyayo. Nagari byo. Kristo yaravuze na Yohana yarabivuze ngo mwaze kuyirama ngo yahindura Aburahamu abana muri aya mabuye igakora korari worship team y'amabuye amagufi imbere amarebare inyuma. Ntabwo biyinaniye. Iyi ni Imana itegeka ibinyoni bikazana ibiryo Eliya, sibyo se? Yakora korari z'ibikona, murabona bijyana amabara meza, mwe musaba kugura imyenda yo kwambara ngo musi ibikona byo birayafite birayambaye. Yakora korari y'ingwe, mujya mubona ubugondo bwazo. Nyine Bibiliya ivuga ngo ni korerwa n'amaboko y'abantu mwigira iki kennye. Haba harimo nuko abantu batayiha amajwi yabo kugira none inezerwe. Murabyumva? Uwibikoreye Bibiliya ivuga ko ari amahirwe imuhaye. Nibuka intumwa maze kuzikubita ngo zaravuze ngo zirishima ngo ko ubonwe ko dukwiriye kubabarizwa ubutumwa bwiza. Ariko ibaza ikintu cyabashimishije ko bahawe amahirwe yo gukubitwa bazira iki ubutumwa bwiza. Babyita iki? Amahirwe. Ntabwo bavuga ngo njyewe ndi umukozi w'Imana udashobotse. Guturuka he? Umukozi w'Imana guturuka kuhe musozi? So dusubiye inyuma rero icyo nashaka kwerekana nuko nta kintu na kimwe Imana ikora mu kuboko k'umuntu. Mubyibagirwe. Bityo rero iyo uraho wicaye uvuga ngo njyewe nzakora neza Imana imembe ijuru, ubu uri mubwira Imana ngo burya rero Mana hari ibyo ubura. Ni fact umuntu uvuga ko akorera ijuru, reka mbabwire abavuga ko Kristo atari umwami. Kuko rega none se niba umuntu ufite icyo umufasha ubwo se yaba umwami gute? Murafatanya niyo yakora 99%, wowe ugakora rimwe, mwa murafatanya bikorwa. Shareholders. Soko biri Bibiliya ibipanze ityo. Turagukunda ariko wabanje kudukunda. Ikavuga ngo nta kintu na kimwe kura mu kuboko k'umuntu. Ikavuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi byatumye itanga. Ntago ari uko yari ikeneye abari mu isi, ntago ari uko yabonyemo ibyiza. None hari n'abatekereza ko ngo irebye ibyo nzayikora mu minsi iri imbere yahise imereza Kristo. Ariko icyo ni ikinyoma. Mutekereze umwana wawe uri hano ku isi akavuga ngo mu rugo batekereje ukuntu nzaba ndakana keza, bahise baryamana barambyara. Batekereje umumaro nzamara n'ukuntu nzaba umuhanga, waba ubeshya. Bagutekereza utariho. Simubyumva? Muri mwe hano Kristo apfa wari uriho ninde? Igisubizo nawe. Nese wavuga ute ko hajya ngo yabonye ngo atabasha kuba mu ijuru wenyine? Yari gwije abamarayika se kare wabaremye yakongeyemo abandi. Ntabwo ari byo. Tugomba kwemera iki kintu. Bibiliya ivuga ko icyazanye Kristo mu isi atari ukureba abazamufasha kuzura ijuru cyangwa bazatanga amashimwe ku Mana, ahubwo yaje gukiza abanyabyaha. Nuko wiyumva nyine ubizi neza bidasubirwaho ko ikibazo atari uko ngo disi ngo mu rugo ngo badivorce bakiri ngo nyiri muto ngo bityo rero bituma ngira ingeso mbi.
kuki utagize nziza ngo utoze abandi wowe ntuzadivorce? Hari abajya batanga impamvu ngurumva kubera ko ngende ipfubyi ngo niyo mpamvu wenda nagiye mu rumogi. Hari izindi mpfubyi zitarurimo, icyo ni icya mbere. Icya kabiri, si ubundi umuntu utari impfubyi ninde ku isi? Twese dukomoka kuri Adamu, ari hose twese dukomoka kuri Adamu na Eva, barahari, twese turi impfubyi. Hari umusaza Butare wajya gusaba afite nk'imyaka 80, noneho nyuma yaza kwiga tekinike nyangano bari bakomeje kumwima, akagusaba ngo rega mwana wanjye ndi impfubyi, afite imyaka 80 na abantu bakabiseka, ariko ubitekereje neza koko ni impfubyi nyine. Niba ababyeyi bawe cyangwa abasogokuru batagifite ababo, nese ubwo si impfubyi? Ariko icyo nshaka kugaragaza, reka duhere kuri perezida afite ababyeyi? Twese ntitubizi, mfasha uzwi n'abantu bose. Nese ubwo azagenda akora ibintu by'amafuti none bamubaza baza ngo rega ndi impfubyi? Ibyo byose ni ugukwepa ukuri. Ni ugukwepa ukuri, aho kwemera ko ikibazo kindimo gituma nkora ibyo nkora ni ukubera inkomoko yanjye y'icyaha cyo kwa Adamu. Murabyumva? Ni kuki ibihugu bikora imbunda? Cyangwa murebe mu gihe ahantu hose bafite umutekano, bafite ibyuma byo kujya gute byo kuguseka, barebe noneho ku bibuga bimwe ukuramo n'inkweto n'ipantaro n'umukandara ukajugunya hariya. Simubizi ugacoboka gusikaninga hariya ku mupaka, uzajya urebe umuntu wese abakurebana urwikekwe. Uzi icyo bavuga ngo ntabwo uri uwo kwizerwa. Ariko umuntu akavuga ati none ngende inyangamugayo yahe? Cyakora ku gipimo cy'abantu ushobora kubura inyangamugayo, ariko amategeko y'Imana avuga ko iyo wujuje yose ugasitara kuri rimwe ubu yishe yose. Yakobo 2:10 hano biranditse. Ninde muntu wumva asaho ngaho bitamureba? Ngiyi list rero yavuga ngo ushatse wakugira neza ukemera iyi titre ukayifata, bajya kubaza aro tubwira uzuzaho titre yabemeye ukandika ngo umunyabyaha. Iyo niyo titre abantu babona n'Imana yabona uramutse ubaye inyangamugayo. Abo rero, abo nibo Kristo yaziye. Yaje kugira ngo bigende bite? Ngo Yesu Kristo yerekane muri je w'imbere kwihangana kwe kose, ngo mbe icyitegerezo cy'abandi banyabyaha bazamwizera bagahabwa ubugingo buhoraho. Ubugingo buhoraho buhabwa abanyabyaha, bakabuhabwa bigenze bite? Bizeye Yesu Kristo waje kwitangira ngo akize abanyabyaha. Buhabwa ni Imana. Ubwo ubugingo buhoraho, reka mbabwire indi zina bwa rusimbura. Ushatse wabyita kuba umukiranutsi mu maso y'Imana, gutsindishirizwa. Murabyumva? Ijuru, kuko nyine ufite ubugingo buhoraho bivuze ko azaba mu ijuru, kuko birigaragaza ko iyi si mukunda mwese abari aha, hari ushaka kuburana kuri ibyo? Mwese ni mukunda isi rwose. Ibyo ngibyo niyo hari ufite imanza zaze tubiganireho, ariko isi mukunda mwese murabizi. Twese ubu wasanga dufite insurance, n'abatayifite baba bati nyine agize Imana yayibona kuri yakatavina bakubisana igisasu nibwo wabimenye. Abakomeye mu isi nibo barindwa cyane, mujya mubibona? Niba bajya bibwira ko bo noneho ubuzima bwabo bwakubye kabiri noneho ubwo bazabaho, nyine uko umuntu agenda akomera mu isi, mujya mubibona ko aribwo ashyiraho abamurinda gupfa? Mujya mutekereza ko ari ukubera iki? Bibiliya ivuga ko ikiremwa muntu ari igikange. Iravuga ngo Kristo yaje gukiza. Reka mwumve icyamuzanye, reka mbanze nsome 30 hanyuma tubone gusubiza hariya. Reka mwumve mu Baheburayo igice cya 2, tujyaneyo murebe mwumve icyazanye Kristo. Hariya Bibiliya ivuze ko yaje gukiza abanyabyaha, ariko ari kugira ngo bahe ubugingo buhoraho. Ariko kubakiza ni iki? Bisobanuye iki? No kubakiza iki? Bigenda bite? Mwumve mu Baheburayo igice cya 2.
umurongo wa 14. Nuko rero nk'uko abana bahuje umubiri n'amaraso, niko nawe ubwe yahuje ibyo nabo, kugira ngo urupfu rwe, mwumve Kristo cyamuzanye, aruhinduza ubusa. Murumva? Ufite ubutware bw'urupfu ari we Satani, abona uko abatura abahoze mu bubata bwo gutinya urupfu mu kubaho kwabo kose. Nimukabona umuntu akomera agakuba inshuro nyinshi abamurinda. Nuvuga ngo buriya twese ni ukubura uko tugira twagaye dufite bari abantu baturinda twese. Nuvuga haba hari batayo y'abaje pirinda Anje, batayo y'abaje pirinda Edi, ariko nyine kubera ko tutabifite ubwo bushobozi turazibukira. Uzareba umuntu nk'ubu muri twebwe nta muntu ushobora kubabara cyangwa kwifuza, biragoye ko yatunga indege nk'ebyiri, si byose? Kubera iki? Kenshi kubera facts z'ubuzima tuba twarabyakiriye, ntitubihangayikire kuko none se ndeba usanze mpangayike nababaye, nabwo nkabaha icyifuzo muri church, nabwo iki cyifuzo kaga ndashaka indege ebyiri. Urabona ko munsetse muhita mwumva ari ubusazi, ariko mubwiye ngo ndashaka ibiryo muhita mumvuga mutwenda cyangwa ishati, kubera ko ibyo biri ahantu mushobora gushyikira. Rero si uko uwo mutima utabyifuza, ahubwo hari ukuntu factors zigenda zikakuzenguruka kugeza ahantu ibyo bintu utakibyitaho, nyine bitari mubi guhangayikisha. Abantu bo mu cyaro ahantu hirya batize se, badafite amafaranga se, bimwe isi ivuga ngo ntabwo umuntu aba ateye imbere, bajya mu bukwe bajyanye n'amaguru, barashyingiranwa, nimubizi se, bakagenda n'amaguru bakajya ku rusengero, bakavayo n'amaguru bakajya kuri sale niba ihari, cyangwa mu rugo bakajya kubana. Ntabwo ushobora gusanga umwe muri bo amaso yatuka yari marira ngo kubera ko adafite ikanzu ifite ivara, si byo se? Kubera iki? Tubisubiye rero kuri byo nababwiraga, ba bandi bakomeye kuri abo barinzwe bikomeye cyane, nimugire ngo nuko ari bo bantu babi cyane kurusha abandi, b'abanyabwaka kurusha abandi, nuko ari bo ahubwo bafite ubwo bushobozi. Ikintu cyitwa gutinya urupfu, Kristo aravuze ngo yaje ngo kugira ngo arebe ko yabatura abahoze mu bubata bwo gutinya urupfu mu kubaho kwabo kose. Reka mwumve noneho muri Timoteyo 2 nanone ukuntu bivuga. Baravuga ngo igice cya mbere, Timoteyo 2 igice cya mbere, ndahera ku murongo wa 8. Nuko ntukagire isoni zo guhamya umwami wacu cyangwa izanjye imboheye, urabyumva? Ahubwo ufatanye nanjye kurenganyirizwa ubutumwa bwiza ufashijwe n'imbaraga z'Imana. Iyo Mana yakoze iki? Yadukijije ikaduhamagara guhamagarwa kwera, itabitewe n'imirimo yacu, ahubwo ibitewe n'uko yabigambiriye ubwayo no kubw'ubuntu bwayo twaherewe muri Kristo Yesu uhereye kera kose. Ariko none ubwo buntu bukaba bwarerekanywe no kuboneka k'umukiza wacu Kristo Yesu wahinduye urupfu ubusa. Wagize ati yarukuye amenyo. Ni ukuvuga ngo urupfu kuwizera umva ko biri bigenza, aravuga ngo yasinziriye, nyine ni good night. Uwizera najya apfuye avuga ati muramuke, ni nafite ni ukwiye kubwirwa ngo rest in peace, ni ugiye kuruhuka, abandi bagiye mu rukiko. Bibiliya ikavuga ngo Kristo yaje kugira ngo akize ababaga mu bata, abigenje ati akoresheje urupfu rwe kwica urupfu, aruhindura ubusa. Ubu urupfu ukuntu rumeze, abatubanije bajya bavuga ngo nyine tekereza ushushanyije hano igishushanyo cy'intare n'amenyo yashinyitse, hanyuma ugasanga umuntu yicaye yanze kwinjira mu nzu kuko harimo igishushanyo cy'intare. Murabyumva? Aho ati yanjye harimo ikishe, utazi ikishe kirimo n'iki, ngo ni igishushanyo cy'intare. Nimwe wamuseka. Ibyo ni iby'abana, cyokora abana bo birashoboka. Umwana n'igihe agenda yabona igicucu cye ataragiherutse, induru zikavuga. Ariko uko agenda akura iyo mikino ivaho, kubera ko agenda amenya ari ukuri. Rero dore uko Bibiliya irimo kuvuga, ivuga ko Kristo yaje gukiza abanyabyaha. Kubakiza iki? Kubakiza urubanza rwari ku ijosi rya buri muntu ruzamujyana rukamugeza mu irimbukiro.
Bibiliya ivuga ko ngo igihembo cy'icyaha ni iki? Ni igihembo, murabyumva, ni ikintu umuntu yakoreye. Ariko impano y'Imana inyi kado ni ubugingo buhoraho. Nibyo hano rero barimo kuvuga, aravuga ngo yaje mu isi gukiza abanyabyaha, muri bo ninjye w'imbere, ngo yabikoreye kugira ngo yereka mbi icyitegererezo. Urabyumva? Ngo mbi icyitegererezo cy'abazamwizera bagahabwa impano y'Imana ni ubugingo buhoraho. Bagahabwa kuko bizeye Kristo iki? Ubugingo buhoraho. Murumva ko bavandimwe rero, umuntu yabaho abizi neza ko igihe cyose azapfira azinjira mu ijuru. Umuntu yabaho abizi neza ko hano ku isi afite ubugingo buhoraho. Usoma Bibiliya. Reka mbihamye ibyo ngibyo. Murebe muri Yohana wa mbere igice cya 5. Tujyane mutega amatwi ku murongo wa 10. Uwizera umwana w'Imana aba afite uko guhamya muri we, sibyo? Naho utizera Imana aba yise umunyabinyoma, kuko ku murongo wa 10, kuko atemeye iby'Imana yahamije ku mwana wayo. Yahamije iki? Kandi uko guhamya nuko Imana yaduhaye, past tense, byararangiye, yaduhaye iki? Ubugingo buhoraho. Ni Yohana, murumva neza aravuga amagambo nk'aya Pawulo. Icyazanye Kristo mu isi ni ukugira ngo akize abanyabyaha, abazamwizera babone ubugingo, bahabwe ubugingo buhoraho. None umva ko Yohana avuga, kandi uko guhamya nuko Imana yaduhaye ubugingo buhoraho, kandi ubwo bugingo bubonerwa mu mwana wayo, sibyo? Ufite uwo mwana niwe ufite ubwo bugingo, naho udafite umwana w'Imana nta bugingo afite. 13. Ibyo ndabibandikiye mwebwe abizeye izina ry'umwana w'Imana, kugira ngo mumenye yuko mufite ubugingo buhoraho. Kugira ngo mumenye yuko mufite, nyine mu bwicaranye, ubugingo buhoraho. Abantu rero kubera niba ari ukwandura mu mutwe, niba ari iki, niba ari amadini bakoroneje, ariko birashoboka byose, n'ubwibone bwa kiremwa muntu, abantu barabigoragoza. Ukuvuga ngo nyine akanga kubifata simple uko bivuze, akavuga ati ubwo se gushatse kuvuga iki? Icyo nshatse kuvuga ndakikubwira. Nshatse kuvuga ko ijuru ridakorerwa. Muranyumva? Nshatse kuvuga ko ubugingo buhoraho budakorerwa. Nshatse kuvuga ko kuba uwera n'umuziranenge mu maso y'Imana atari umusaruro uva mu kuba umuntu yitondeye amategeko yayo, ahubwo ari impano y'Imana ihereza uwizeye ibyo Yesu Kristo yakoze ku musaraba. Reka mvuge, nsome umurongo wa nyuma, hanyuma soze. Ufite ikibazo abaze, n'ufite impaka zivuge, sibyo? Nabwo tubitare kutuziganiraho. Nimwumve. Apfa kuba byerekana mu byanditswe byera. Mu Baroma 5 haravuga ngo, ndashaka tujyane mwumva iri kintu umwe ku murongo wa 12. Ndagera ku murongo wa 19, ariko ndajya ngenda mbabwira nkora ngo kuko bimeze bityo nk'uko ibyaha byazanywe mu isi n'umuntu umwe. Murabona? Ibyaha byaje mu isi bizanywe n'umuntu umwe. Urupfu rukazanwa n'ibyaha, niko urupfu rugera ku bantu bose. Ibyaha byazanywe n'umuntu umwe, bibyara urupfu. Urupfu rugera ku bantu bangahe? Murumva kuko ibyo bintu birimo kudevelopa. Noneho mwumve, amategeko 13 ataratangwa icyaha cyahozeho mu isi, ariko natwe kibarwaho. Kamere ko 15 noneho, ariko impano y'ubuntu bw'Imana ntigire ihuriro n'icyo gicumuro, kuko ubwo igicumuro cy'umwe 15 cyateje abantu benshi urupfu, igicumuro cy'umwe giteza abandi, niko n'impano y'ubuntu bw'umuntu umwe ariwe Yesu Kristo byarushijeho gusaga. 19 reka manuke. Kandi nk'uko kutumvira Imana k'umuntu umwe, urahara kuri 11 19, kwateye ko abenshi baba abanyabyaha. Murabibona? Kutumvira Imana kumwe
gutera ko abenshi baba murumva uko kugurana runaka yakoze ikibi kutumvira njyewe mbazweho ubunyabyaha. mwumve 19 ukuntu ivuga. Niko no kuyumvira kumwe kuzatera ko abenshi baba mwumve. Murumva ukuntu hari undi muntu urimo kumvira hanyuma abantu bakabarwaho gukiranutse, nkuko hari utumviye abantu bakabarwaho. Niba rero ibintu wizera biri hano muri Bibiliya ukaba uvuga ko Bibiliya ariwo munzani wo kumenyeraho kuri kuva ku Mana, bikwiye kuba byumvikana n'andi mpaka bigibwaho ko kujya mu ijuru bitashingira ku kumvira kwanjye, bishingira kumvira kwa Kristo. Nicyo bivuze ngo Kristo yaje mu isi gukiza abanyabyaha. Ate yumvira amategeko y'Imana, ahanwa igihano bari bakwiye guhanwa. Murabyumva? Kumvira kwe kubarwe kuri bo bajye mu ijuru. Gukizwa n'icyo, dukizwa umujinya w'Imana. Hari benshi bagira ngo dukizwa ibyaha, kandi abitunze ibyaha afite kuva mu bworo bw'ibirenge kugera mu gihori hose. Ubwo rega iyo mvuga umunyabyaha sima mvuga nubwo nawe arimo, sima mvuga umuntu wicuruza n'abanyandiki senyeri benshi. Oya, mba mvuga umupasiteri ufite imvi. Murabyumva? Wagumye mu rusengero adakoze amabara, afite akajire mu ijosi, arya amafaranga ya kompasiyo. Mba mvuga umuntu w'imfura batuma izajya gusaba mu bukwe. Nyine imfura mu muryango nimuzizi se? Bamwe bantu birata ngo umuryango wo kwa runaka ngo noze bifotoza, ngo wabibonye ngo bamaye icyubahiro. Noneho nkamanuka nkaza no mu rubyiruko rwibera ku kwikinisha. Nyine buri muntu wese uri ku isi Bibiliya ivuga ko ari umunyabyaha. Bibiliya ikavuga ko ikizajyana umuntu mu ijuru atari uko ari umwana mwiza, ahubwo ari uko yabazweho kumvira kwa Kristo, yizeye ko Kristo yaje mu isi agahanwa igihano we wari ukwiye guhanwa, ukabarwaho gucyanuka kwe. Noneho wowe Bibiliya yakwita uwera n'umuzira nenge, atari uko uri umwana mwiza kurusha abandi. Wavuga ko ufite ubugingo, wamenya ko noneho bidasubirwaho ufite ubugingo buhoraho. Aya magambo navuze ni Ikinyarwanda. Umuntu ibi bintu urimo aha utabyizera, umuntu uvuga ngo ahari ejo bizatewe nuko iminsi izarangira, ahari nzihana Mana mbabarira, Bibiliya ntabwo ari kwivuga. Utazi ko wera 100% rimwe kugeza iteka ryose kubera ibyo Kristo yakoze ukaba warabyizeye, uri umupagani. Kandi ubunge amaraso yawe ndayakarabye. Nabivuze mu Kinyarwanda, ufite ikibazo akibaza, atari ibyo biradura kwivugira. Avuga ngo nkuko buri muntu yagenewe gupfa rimwe, hari hagakurikiraho urubanza. Urwo rubanza ngo ruzashingira kuri inde? Kuri Kristo. Niko Paul yavuze mu byakozwe na 17. Yaravuze ati ngo kuko hariho umunsi Imana izaciraho urubanza, kandi umuntu izarucisha ni Kristo. Gute? Izazivuga iti ko nohereje umwana wanjye ku isi akaza akabaho ubuzima butagira icyaha, nkavuga ngo umwizere ubarwaye gucyanuka kwe kubera icyo wabyanze. Ngo urashaka gukora ijuru, ngo urashaka gutura kugira ngo uribone, ngo urashaka kwirinda, ngo urashaka kubahiriza isabato. Ibyo byose ukabitekereza uvuga ngo ibyo byose ngo byatuma Imana ikwemera ikazakujyana mu ijuru. Ndakurahiye we na Bibiliya muranyuranye. Murabyumva? Dawidi yaravuze, bifashisha Dawidi abandi bakavuga ngo ya ngo Dawidi ngo yarushaga abandi umutima wo kwihana. Siko avuga, ajya gupfa yaravuze ngo ndagiye nkuko abisi bose bagenda. Dawidi yapfuye ejo nari musoma mu bami, nyine ari ahantu mwibaze uyu mugabo ukuntu yarateye. Abandi bakamugira inama ngo urashaje, imbeho ni nyinshi yakwica, reka tugushakire inkumi ijye gupfumba tushyuhe. Murabyumva? Ari umusaza nyine yageze mu myaka yo gupfa, ngo arabyemera, baragenda gushakira ngo minsi mu gihugu, araza ngo najya namumenya ko hari kubera gusaza. Uwo niwe abantu bifashisha bashaka gushyira imbere inyigisho zabo z'amafuti, ngo yari umuntu ufite umutima mwiza. Siko avuga, aravuga mu Baroma 4:6 ngo
nk'uko Dawidi yeruye amahirwe y'umuntu Imana ibaraho gukiranuka atabiheshejwe n'imirimo ye, atabiheshejwe no kwatura, atabiheshejwe nuko muri Zaburi 51 yavuze ngo mama niho ibyaha nibyo yambyariyemo. Oya, uwo waba ari umurimo rero. Reka kwatura, gusaba imbabazi, gufasha abapfubyi, gutura, byose si imirimo se? Iyo rero ntabwo iri mu bituma umuntu abarwaho gukiranutse. Icyo kibazo rero buri muntu agomba kugitahana kiri. Ni ikibazo kinini kigomba kujya muri roho yawe, kinini n'ikaramu y'umutuku. Kibaza ngo ese mpfuye nonaha najya mu ijuru? Ese noneho ngeze ku muryango w'ijuru igihe cyose nzapfira bakambaza ngo nshingire kuki kugira ngo mwinjije mu ijuru? Sinavuga amaturo yanjye, sinavuga ko nafashe imfubyi n'abapfakazi, sinavuga ko nirinze ngashaka ndi isugi, sinavuga ko nabyaye abana nkabarera neza niba basinze. Ibyo byose niba ari byo wavuga, cyangwa ndirimba muri korali, cyangwa nirinze, cyangwa nabatijwe, iwawe ni ikuzimu. Uzinjiramo nuzavuga ngo mwana uribuka igisambo ku musaraba, nanjye ndi icyo gisambo. Impamvu yatumye ukinjiza bariyo nanjye nyinjiriza, kubera ko nizeye Kristo no gukiranuka kwe. Reka dushime Imana. Mwami mwiza, ubugingo mubwumva keretse mwami we wenyine uherekejwe ukuri ukagutera umutima w'umuntu. Mwami, ijambo ryawe riratangaje, riravuga ngo wahisemo gukirisha abakwizera ibibwirizwa by'ibipfu by'ubwiriza by'ubutumwa bwiza. Ibipfu mwami, ibintu biri abantu bapinga, abantu bakumva baba ari ibitangaza, bakumva kamemu baragerageza. Ariko mwami, ibyawe biratangaje, waravuze ngo wabonywe n'abatagushatse, ngo weretswe abatakubaririje. Uvuga ibyo gukiranuka guhabwa no guhabwa umuntu kuko yizeye atari uko yakoze. Mwami, ibyo ni ibintu bikomeye kuko waravuze ngo Yesaya ashira amanga cyane. Icyo si ikintu cyo kubwira umuntu ngo ijuru nirikorerwe. N'ubwibone, n'ubwirasi, n'imiryango yakuriyemo n'amadini biragoye mwami. Niwe wenyine ushobora gutuma uko kuri guterwa umutima w'umuntu. Ndagusaba rero ngo mwami uherekeze aya magambo, ugire benshi uhamagarira kwihana no kwizera ubutumwa bwiza, babone ubugingo buhoraho mwami, babeho babizi neza ko ari abashyitsi n'abimukira iwabo bari mu ijuru. Wakoze, izina rya Yesu Kristo, amen.